nanone position mwafashe mu gukora imibonano nayo ishobora gutuma haza kubaho ibi bintu bimeze nk'umusuzi mu gihe murimo gutera akabariro. Izo position inyinshi zikaba ari zituma igitsina cy'umugore gisa naho kireba hasi kurusha izo kiba kimeze nkaho kireba hejuru. Ndagusuhuje nkwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane, nguhe karibu muri video y'uyu munsi aho ngiye kugaruka ku bintu nabajijwe n'umukunzi w'iyi channel, aho yabazaga ukuntu arekura ibintu bimeze nk'umusuzi cyangwa se nk'umwuka mu gihe harimo gutera akabariro. Ndakugusomera ikibazo cye uko yakibajije umva ukuntu bimuhangayikishije. Hagati aho ngaho ariko ntarakigarukaho, reka mbanze nguhe ikaze muri video y'uyu munsi, ngushimire cyane cyane wowe uza kureba video za hano, cyane cyane wowe udahwema kuza buri munsi. Hari abantu nzavuga vuba aha ngaha rwose munkora ku mutima cyane cyane iyo mbona yuko mukomeza gukurikira video za hano. Imana ibahe umugisha. Wowe rero ukomeza kuzireba ukazisharinga n'abandi, ukoherereza inshuti zawe, wowe uzireba gusa ntugire no woherereza, wowe ukagukanda like, wowe ukagushyiraho comment. Reka nkubwire ngo nukuri Imana iguhe umugisha. Tugiye kureba rero ibyo bintu byo gusohora umwuka mu gihe cyo gutera akabariro none ugasanga bihindutse nkaho ari imisuzi. Ese byaba bituruka kuki? Byaba bimeze gute? Mbere yo gutangira iyi video rero reka tubanze dusobanukirwe cyangwa se twiyibutse indibyara icyo ari cyo, kuko ndaza kubikoresha cyane. Indibyara nkuko nagiye mbisobanura muri video zitandukanye, ni igice cy'umwanya mwibarukiro wa kigore gikorerwamo imibonano mpuzabitsina. Gikorerwamo imibonano mpuzabitsina gute? Nyine imibonano mpuzabitsina iraba hagati y'umugabo n'umugore. Noneho rero kugira ngo nibura hazabashe kubaho gutera inda cyangwa se gusama inda, ibyanze bikunze igitsina cy'umugabo kigomba kwinjira mu gitsina cy'umugore. Uriya mwenge rero igitsina cy'umugabo kiba kirimo iyo kinjiye mu gitsina cy'umugore, ubundi niwo witwa inda ibyara. Naho ngaho rero ndaba ndimo kuvuga ninjya nkoresha iryo jambo indibyara. Nkakubaza nti rero, ese wowe niba uri umugabo urimo kureba iyi video, wigeze ukora imibonano n'umugore wawe hanyuma ukajya kumva umugore wawe abaye nkurekura ibintu by'umwuka, ibintu bimeze nk'umusuzi, kandi wabicunga neza ugasanga ntabwo ari umusuzi nyine, kuko umusuzi unyura mu kibuno, unyura inyuma, ariko ntabwo ariho wanyuze, ahubwo wanyuze mu myanya myibarukiro, ni ukuvuga ngo wanyuze nyine hahandi mu gitsina gore. Ese ibyo bintu byigeze bikubaho? Niba byarakubayeho ndashaka kubaza ngo wabyakiriye gute? Hanyuma wowe ushobora kuba uri umugore rero uri kureba iyi video, nawe nkakubaza ngo ese byari byakubaho kurekura ibi bintu by'umwuka binyuze mu gitsina bikamera nk'aho ari imisuzi kandi urimo utera akabariro? Ese niba byarakubayeho wabyakiriye gute? Amahirwe rero akomeye ahari tutarareba uko abagore benshi babyakira muri rusange, nuko bitanuka. Ntabwo binuka kubera ko nyine nkuko nakomeje kubivuga ngo ni ibintu by'imyuka umuntu yikanga nk'imisuzi kuko bivuga cyangwa se bigira ku gasaku, ariko ntabwo binuka. Muri rusange rero niba abagabo benshi bashobora kubyakira cyangwa se no kugerageza kubyirengagiza, abagore benshi bibaho bibatera ipfunwe pe, bibatera ipfunwe, akumva abuza aho akwirwa, agahita yibaza ukuntu umugabo wabyakiriye, akumva biramurenze, ndetse na kwa kwirekura kwari gukenewe kugira ngo iki gikorwa kibashe gukomeza kugenda neza. Uko kwirekura nyine kugasa naho buhise kuburizwamo kubera cya kibazo cyakubayeho cyaguteye ipfunwe. Reka rero nkumvisha ukuntu cyangwa se nze ngusomere ikibazo umukunzi wa Shangazema Claudine channel yabajije kijyanye n'icyo ngicyo, wumve wenda ugerageze kwiyumvisha ukuntu abagore babifata ibingibi iyo bibabayeho. Yaranditse ati, Shangazi, mfite ibibazo bibiri bindemereye cyane binzengereje. Ikibazo cya mbere ni ukuzana ibintu bimeze nk'urufuro mu gihe cy'akabariro. Atese byaba biterwa n'iki ko nsigaye numva ntanakora imibonano kuko mbona bibangamye cyane, kuko nzabigenze nte ko byanyobeye? Iyo umuntu arakubwira ati ibintu biramubangamiye cyane, byaramuyobeye, ndetse akumva agiye kureka gukora imibonano n'umugabo we yashatse, urumva ni ibintu biba bikomeye. Hanyuma ati ikibazo cya kabiri, mu gitsina hasohokamo ibintu by'ibyuka mu gihe cy'akabariro wagira ngo ni imisuzi. Nabyo birabangamye cyane pe. Ubwo urumva umugabo wanjye uko we bimeze, umugabo wanjye we buriya yarashize abura uko agira, none ibyayo mazi numva bavuga nayo wapi?
mfasha rwose ndaremerewe ntacyo ndiho, n'ayo mazi wenda yaba yaroreraga ntiyirirwa aza, ariko ibyo nabyo ntibize, bya bindi bimeze nk'imisozi ntibize, nkigirira ububobere n'ibyo by'urufuro ntibize, wenda yazageraho akabyakira. Urumva rero uyu muntu yabajije iki kibazo arababaye cyane, aravuga ati jyewe simbizi, umugabo wanjye yarashize yabuze uko agira. Ntabwo yambwiye niba umugabo we yarigeze amubwira ko yashize, ariko uko bigaragara nta nubwo umugabo we arabimubwira, ariko ahita yiyumvisha yuko byanze bikunze umugabo we yashize. Ntarakomeza ngo mbisobanure aho bituruka nuko bimeze, reka nkubwire ngo niba ufite umugore ufite iki kibazo uzana ibintu by'ibifuro mu gihe cyo gutera akabariro aho kugira ngo haze y'amazi cyangwa se ubundi bubobere bumeze nk'amavuta, wa wundi uzana ibi bintu tumaze kuvuga bimeze nko gusura, bimeze nk'imisuzi, reka nkubwire ngo niba wumva ntacyo biba bigutwaye, ujye wibuka kubimubwira ko ntacyo bigutwaye, kandi ubimubwire uri sincere, ubimwereke ko ntacyo bigutwaye kugira ngo bimureme agatima, kuko ubundi aba yumva neza ahubwo wenda no kumusenda burundu. Reka rero nibande kuri iki kibazo cya kabiri kijyanye n'ibyo bintu by'imyuka bisohoka mu gitsina mu gihe cyo gutera akabariro. Ikindi tuzakigarukaho wenda mu yindi video, cyane cyane yuko mbisubirije rimwe byaba birebire cyane. Abagore rero bamwe barekura umwuka mu mibonano bikaza ari nk'ibyo bintu by'imisuzi. Ibi ngibi abahanga mu buzima bw'imyororokere bakaba bavuga ko bituruka ku mikaya ya kigore iba mu nda ibyara, ibisa naho yaregutse, noneho ntibashe gufata ngo ikomeze ifate igitsina gabo cyinjiye mu nda ibyara mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Kigeramo rero kikamera nkaho navuga ngo haregarega cyangwa se kidafashwe cyane. Noneho rero aho hagati y'inkuta z'indi byara n'igitsina gabo habonekamo akanya umwuka uvuye hanze ukaba wakwinjira, cyangwa se umwuka uvuye ku zindi nyama zitandukanyije imbere zakongera kwiyegeranya, zakongera gusubirana, zakongera kwiyegeranya, aho zari ziri hakarekura nyine wa mwuka ugahita uvamo ugashaka aho usohokera. Iyo rero uyu mwuka wamaze kwinjiramo gutyo, cyangwa se wabonetse hagati y'inyama zitandukanye cyangwa se imikaya itandukanye, noneho ugashakisha aho usohokera, kubera ko cya gitsina gabo cyongeye kwinjiramo kandi kigasa naho noneho kihafashe neza, icyo gihe usohokera hanze. Muri uko gusohokera hanze hari igihe umwuka usohoka uvuga, wasohoka uvuga, umuntu ubyumvira hanze cyangwa se nawe wowe ubwawe mugore ugahita wumva bimeze nk'umusuzi udaturutse inyuma, ahubwo noneho uturutse imbere. Dore rero impamvu zishobora kubitera. Nyuma yo kubyara bisanzwe, no kuvuga ngo kubyara umwana yaciye nyine mu gitsina gore bisanzwe, wabyaye bisanzwe, ni kimwe mu mpamvu zishobora kubitera, ndetse ni kimwe mu mpamvu zikunda kubitera ku bagore benshi batandukanye. Ubusanzwe nyuma yo kubyara haba impinduka ku gitsina gore, ariko bikagenda bigerageza gusubirana buhoro buhoro. Zimwe mu mpinduka rero zibaho ku bagore bamwe na bamwe nuko inkuta z'indi byara zishobora gusa naho zirekura cyangwa se zitongera gufata cyane, ndetse n'imyanya myibarukiro y'ahagana inyuma harimo na petite lèvre cyangwa se labia minora zikaba zasa naho zitandukana, zitagarana. Noneho ko gutagarana kukazatuma hajya umwuka wo hanze ushobora kubona aho winjirira mu gihe harimo kuba cya gikorwa cy'abashakanye. Muri iki gihe rero umwuka wo hanze wabonye aho winjirira, byanze bikunze hari igihe kigera ukagomba gusohoka kuko ntabwo uri bugumemo. Hanyuma abandi bagore nabo bajya bagira ibi bintu bimeze nk'imisuzi bisohoka bitewe n'ububobere bwinshi, nubwo mu busanzwe tubizi ko ububobere bwinshi ari ikintu cyiza cyane gituma gutera akabariro bigenda neza, ariko ku bagore bamwe ububobere bwinshi bushobora gutuma igitsina gabo gisa n'ikidafata mu nda ibyara neza, noneho bigatuma hinjiramo wa mwuka uri buze gushaka aho usohokera byanze bikunze mu gihe nyine utangiye gukomeza kubyigana n'igitsina cy'umugabo. Nanone pozisiyo mwafashe mu gukora imibonano nayo ishobora gutuma haza kubaho ibi bintu bimeze nk'umusuzi mu gihe murimo gutera akabariro. Izo pozisiyo inyinshi zikaba ari zituma igitsina cy'umugore gisa naho kireba hasi kurusha izo kiba kimeze nkaho kireba hejuru. Izo rero kiba kireba hasi murabizi ko zirimo nka doggy style, ni ukuvuga ngo hahandi umugore abasa naho apfukamye umugabo yamuturutse inyuma, cyangwa se na za zindi umugore ashobora kwicara hejuru mu gihe cyo gukora icyo gikorwa, n'izindi zitandukanye zituma nyine igitsina cy'umugore kireba hasi cyangwa se indi byari ireba hasi kurusha kireba hejuru. Ibyo rero bishobora gutuma wa mwuka usa naho winjiramo kandi wakwinjiramo
mu kanya nk'ako guhumbya ukongera ugashaka aho usohokera, mu gushaka aho usohokera ubyigana n'igitsina gabo ugasohoka nyine uvuza rwa rusaku, noneho bikamera nk'aho bimeze nk'imisuzi. Abakora siporo ya yoga nabo hari pozisiyo bashobora gukora hanyuma zigatuma mu gitsina cy'umugore hasohokamo umwuka bikavuga nyine nk'imisuzi. Maze kukwereka rero aho bishobora kuba bituruka, ariko si cyo gukora n'iki mu gihe bikubaho kandi ukumva birakujena cyane cyangwa se ugatekereza ko mwashakanye bimujena cyane. Nk'uko bigaragara inkuta z'indi byara ziramutse zibasha gufata zigakomeza, inyama zitandukanye zishobora kuza zikahegera cyangwa se zikahatsindagira, nazo zigafata zigakomeza zikaguma mu mwanya wazo muri kiriya gihe cyo gukora igikorwa. Ntabwo uyu mwuka wakongera kwinjira mu ndibyara noneho cyangwa se ngo ushake gusohoka uvuye ahandi hantu hanyuze, icyo gihe ntabwo byakunda. Akenshi rero umugore ufite iki kibazo kugira ngo gikemuke, abaganga cyangwa se inzobere bazamusaba gukora imyitozo ya Kegels. Imyitozo ya Kegels nigeze kuyigarukaho muri iyi video, ushobora kongera ukareba uko bayikora n'akamaro kayo, ariko akenshi ituma wa mukaya ukikije inda ibyara wongera ugafata neza ugakomeza, bityo no muri cya gikorwa cy'abashakanye, cya gikorwa cyo gutera akabariro, uyu mukaya ukazajya ufata neza, bityo ntihabeho kuba hakwinjiramo umwuka ngo uze gushaka aho usohokera, noneho bya bindi twari turimo kwanga ngo bibeho. Gukora imyitozo ya abdomino muri siporo bisanzwe, gukora abdomino nabyo ni ibintu byiza cyane kuko bituma inyama zo mu nda zitandukanye ariko nizegereye hariya hafi y'imyanya myibarukiro nazo zikomera zigatuza, ku buryo no mu gihe uri gukora iki gikorwa zitaza kuza kwinyeganyeza uko zishaka ngo zibe zasiga umwanya hagati yazo, noneho haze kuza umwuka ushobora gushaka gusohokera mu ndibyara, ngo noneho haze kuvuga bya bintu bimeze nk'umusuzi biza kuba jena. Bityo rero nk'uko byumvikana bikaba bisobanura yuko kurwanya iki kibazo ari ukugerageza gukora imyitozo ituma za nkuta z'indi byara zifata neza zigakomera, ndetse n'imikaya yose ihakikije ntizatume hinjiza umwuka. Ntabwo kugerageza kwimunyamunya cyangwa se kwifatafata mu gihe wumva bije muri mu gikorwa ari byo bizakemura ikibazo. Rimwe na rimwe uzagerageza kwimunyamunya byange, ariko bizaba byanatumye utongera gukomeza kwirekura ngo ukore igikorwa nk'uko wakagombye kugikora, kuko ugiye kurwana n'iyo myuka uri kwanga kwisohoka. Wakagombye rero kuyireka, ubundi ugirwa inama yo kuyireka igasohoka mu gihe yaje, ariko mu buzima bundi busanzwe ukajya ukora iyo myitozo ishobora kugufasha gutuma hari ahantu hongera hakimetiriza cyangwa se hakifata. Icy'ingenzi gikomeye cyane ni uko wibuka yuko ntabwo ari umwuka unuka, ni umwuka usanzwe utari mubi, utagize ikibazo na kimwe ufite, ntabwo ari nka wa wundi w'inyuma uterwa n'ibyo twariye n'uko igogorwa ryagenze. Bityo rero ubashije kubyakira n'uwo mwashakanye akabyakira, ntacyo biba bitwaye. Ariko mushaka kubirwanya mushobora kugerageza muri izo nzira, hari igihe byashira burundu cyangwa se bikagabanyuka. Nicyo rero nashaka kugarukaho uyu munsi, ni iki gisubizo nashaka gutanga ku bantu bakunda kwibaza ibi ngibi. Hanyuma muri video zikurikira nzagerageza gusubiza vuba iki gice cya kabiri cy'ikibazo cyawe kijyanye noneho no kuba umugore ashobora kubona akabona haza ibintu by'urufuro aho kugira ngo haze ububobere cyangwa se amazi. Ndagushimiye cyane wowe wakanze subscribe kuri video yari irimo, wakoze cyane bituma video zisohotse uzimenya, ukaza kureba izigushishikaje, izitagushishikaje ukabyihorera ukigumira muri gahunda zawe, cyangwa se ukareba izindi channel kuri YouTube. Kandi nanjye ukabumfashije bikomeye cyane kugira ngo channel ive ku ntambwe imwe ijye ku yindi. Urakoze cyane naho mu yindi video Imana ikugishe.